Ni icyawe Mana, wewe umpaye umugisha kuri uyu musozi. Haleluya, haleluya! Cyubahiro ni icyawe Mana, kungaruriye ubwenge bwanjye. Cyubahiro ni icyawe Mana, wewe ungaruriye igikundiro cyanjye Satani yari yaranyaze. Mana, urakoze, ndagushimye ku mugisha umpaye, hatari uwo mpawe n'abana, ahubwo ari uwo nkinguriwe nawe. Burya baziritse imigisha yose uko bayirya, ahubwo barayikugomwe, kuko babaye ibisambo. Rero bakakugomwa, bakakubuza kuryama ngo usinzire, bakakubuza gutunga, bakakubuza gutera imbere. Imana ikwitegereje uzamutse ndabirambiwe, ikabona ubirambiwe, nayo yururutse ije guhana bafunze imigisha yawe ngo bayirekure. Nta nyanja zihari, naho zahorera cyane nk'imisozi, Yesu abasha kuziturisha zigatuza, kuko n'itukura yayiciyemo inzira iracika ako kanya. Imana irambwiye ngo igutunze inkoni nka ya yindi yatunze Abayisiraheli, nuko Farawo agira ubwoba. Niko Imana ihagurukije amagare yagiye kurohama, agiye kurohamana n'imivumo bari barakuvumye, agiye kurohama arohamanye n'agasuzuguro bagusuzuguye, agiye kurohama arohamanye n'ibitutsi bagututse, agiye kurohama arohamanye n'amarozi yose baroze. Ibendera rirazamutse, pfukama hasi, icyubahiro ni icy'Imana, uzamurira Imana icyubahiro. Kubohoka kubw'ijambo ryawe, irakize rwose kandi inezerewe nawe mu izina ryawe Yesu. Uko niko tubasabiye umugisha, dusabiye umugisha burundu mu izina ryawe rikomeye. Twatuye umugisha wawe lepeze po antushe kerie zenenere tole traive. Imbaraga zawe reka zize kuri we. Myuka mibi y'inyatsi, myuka yo kudatunga, myuka yo kutagira amafaranga, myuka yo kuraranganya amaso guhehe, turayamuruye ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Haleluya! Reka imbaraga z'Umwuka Wera zimuzeho, reka imbaraga z'ibisubizo byiwe zikinguke mu izina rya Yesu. Reka amahoro n'imigisha byongere bize kuri we, yongere azirike inka nawe ku irembo, yo yongere atunge amafaranga, yongere bibe yeze mu izina ryawe. Uhereze umugisha intekerezo ze kandi umujye imbere kuko ushoboye byose. Mbonye marayika w'Imana akujeho kandi agukoreye igitanda, aguhinduriye ubuzima. No mu muryango wanyu wari uri intabwa, wari umeze nk'igicibwa, ariko Imana iguhaye agaciro, Imana iguhaye icyubahiro, kuko iguhaye imbaraga zayo z'Umwuka We. Amina, Imana ishimwe. Mana, niko dusengeye umugaragu Oh, haleluya Data. Umugaragu wawe umuha umugisha Ni rwose. ukuri Data, mugende. Umugaragu wawe umwiteho. Mugirire neza. Mutunge inkoni, Yego papa. inkoni yitwa ubutabazi. Wenyine wamuhora. Wenyine wamukiza. Wewe wenyine wamwiyereka papa. Yego. Turasenga ineza yawe imuzeho, ineza yawe imutindeho. Umwuka, haleluya, wo kwangara umukuweho mu izina ryawe. Imbaraga z'ubukene turazisenga mu izina ryawe rikomeye. Gukora ruhira rubanda turabyanze, turabihakanye mu izina ryawe Yesu. Yego papa. Yo, mu izina ryawe Yesu, ongera umukingurira amarembo, ongera umuhereza umuhezagiro rwose. Mugisha wawe umuzeho, inyatsi n'akarande bimukurweho, mwuka w'inzoga mu izina rya Yesu. Retokera bevo, imbaraga z'abagendana nawe kandi retokereye bamwihishamo turazisenye. Vana indyarya mu buzima bwe, vana inshuti mbi mu buzima bwe, mukure mu mbaraga z'ikigare mu izina rya Yesu. Latela bevo. Yego papa. Zeni de selantota lakeri. Oui, oui, oui. Imana ikugiriye neza. Amina. Kandi Imana iragutabara. Imana irambwiye ngo igukijije gereza. Wowe wari ugiye gufungirwa ubusa, wari ugiye gufungirwa ubusa kamama, ariko Imana irakubohoye, Imana irakurengera. Ushimwe Data. Imana iragutabaye kandi Imana iguhaye umugisha. Igeze mu rugo hari uko ibigenje, ibintu byari byasenyutse irabyubatse kandi irabikomeje. Nawe ugira umwuka w'ubwenge ndetse no guhuguza wo mubana umutima utuje. Netokere zepe oya, ntago mu gukariya harimo ibisubizo, kandi burya imbaraga ntizazana igisubizo. Keretse iz'umwuka wera zitindane nawe. Imana iguhaye n'akazi, kira akazi k'umugisha. Hey! Rezeto lankebo, nibyo wajya gukora ibintu bikanga rwose, ariko Imana igaruye imigisha ku buzima bwawe. Ndagushimye ko wera. Uyu mwana wataweho imyuka mibi, wumva yakwangara kuko bamuroza umwangaro, wumva rimwe ajunjamye kuko bamuroza ibijunjamyo, wumva adatekereza neza rimwe na rimwe mu bihe bisimburana. Rezetokebo, ndamugotesha imbaraga zawe, ndamugotesha amaraso yawe, ndamugotesha gukora kwawe mu izina ryawe Yesu Kristo w'i Nazareti. Zanide stylebo yaje imbere zawe gukizwa nawe, yaje imbere zawe kugira ngo agirirwe neza nawe. Uko niko dusenze ngo uhereye umunsi wa none tumuvanye mu rwobo rw'abarimbuka, tumuvanye mu rwobo rw'abapfa, tumushyize mu mbaraga z'umwuka wawe. Haleluya, haleluya. Umutabaye Rabi, urakoze kumugiriye neza. Ineza yawe ikomeze igaragare kubwo icyubahiro n'imigisha ugaragaje kubw'uyu munsi. Urakoze. Amen. Imana irambwiye ngo bya bindi bari barakuroze, urimo kunyumva, bya bindi bari barakuroze, wari umaze igihe kingana iki wumva ujugumira? Imyaka 4 yari igiye kurangira, none Imana iragutabaye. Zamurira Imana icyubahiro kuko iragukijije. Ni ukuri bariya bakuroze ngo utazasigarana itunga ry'iwanyu, sibyo baguhoye se? Uzatunga kandi uzatunga ibinabiruta mu izina rya Yesu, kuko Imana itanga, idatanga nk'abantu ahubwo itanga nk'Imana. Ibyo bakuroze baguhora, Imana iragukubiye kandi uzabaruta, uzabaha n'akazi, bazabaho kubwe kuko ari umugisha Imana iguhaye. Ibirozi bakuroze bitaye agaciro, nta burenganzira bizongera kukugiraho. Hari igihe byajyaga bikunigagura, ntibizongera ukundi, ntabwo bizongera ukundi. Imana niyo izanye ubutabazi kuri wowe, niyo ikurengeye rwose, iguhaye igisubizo uragitahanye uyu munsi. Kandi ugiye no kubona abantu bagufasha kwiga, urasubira ku ishuri, uziga amashuri yawe uyarangiza, kandi bahari bareba niko Imana imbwiye. Ni ukuri ifite uko ibigenza, ibyacu bikemera, irabikoze nawe mu ruhande. Imana ni umukozi w'umuhanga, reka dushime. Urera cyane kandi urakiranuka. Turagushimye kuri uyu munsi kubw'umugaragu wawe yabaye insuzugurwa ab'intara. Manzi uve mu kigare rero wabona hari abantu mugendana, inzoga baranywa, agatabi barasoma, ibiki bimwe bakanakubwira aho ukagira n'ubwoba bwo kuba wanabikoresha. Va mu kigare, va mu kigare, numara kuva mu kigare no mu buzima bwawe. Ushobora kubwira ngo tujye gutera boro kwa runaka, wowe ukabakurikira uzi ngo mugiye gutera boro, ukagwamo ugapfa. Wabyumvishije? Bijyana nabo, uranyumva? Senga Imana ikugirire neza. Kazi karahari, ntabwo ubukire bwava mu kwiba, nta bwenge bwava mu itabi, nta buhanga bwava mu nzoga. Imana irihagije nyine, uranyumva? Uve mu kigare gusa. Si imigisha yabuze, si akazi kabuze, si ndabona ibintu byose imbere zawe birahari biruzuye, ariko ugasiga imigisha warangiza ukajya kwirwanya. Va mu kigare, iragushaka buri munsi ikakubwira. Mana, niko nsaba uyu mugisha umugaragu wawe, mwongere imbaraga zo kugukorera no kuba imbere zawe, kuko ariho gutabarwa kwe kuri, ari naho gutura. Mu izina ryawe rikomeye, iyi migisha mbonye y'amafaranga uyimusohoreza, kandi n'aka kazi k'umugisha ukamwicaza, kuko agatahanye mu izina ryawe Yesu. Amen. Weho bari banarakuye bakurogera mu bitabi by'ibikamba, bagutumye umuriro. Nta muntu agutumye umuriro wo kunywa itabi, ukaba umuzi agiye kunywa igikamba, yari arimo akuzingiraho, ariko Imana iragutabaye. Imana irambwiye ngo igutunze inkoni nka ya yindi yatunze Abayisiraheli, nuko Farawo agira ubwoba. Niko Imana ihagurukije amagare yagiye kurohama, Agiye kurohamana n'imivumo bari barakuvumye, agiye kurohama arohamanye n'agasuzuguro bagusuzuguye, agiye kurohama arohamanye n'ibitutsi bagututse, agiye kurohama arohamanye n'amarozi yose baroze. Ibendera rirazamutse, pfukama hasi, icyubahiro ni icy'Imana. Uzamurira Imana icyubahiro, zamurira Imana icyubahiro, hoya zamurira Imana icyubahiro rwose, zamurira Imana icyubahiro, zamurira Imana icyubahiro, zamurira Imana icyubahiro. Nta yindi yakora ibimeze gutya, zamurira Imana icyubahiro kuko akira n'icy'imbaraga zawe, akira ikizuku ntabaye, akira ikizuku ndengeye, akira icyubahiro cyawe Mana, uragahora ku ngoma. Imana igeze mu rugo iwawe, iraremye, iraremye. Uzi icyo bita kurema? Imana irakuremeye rero, kandi ikuremeye igifatika, ikubaga iyibyibushye, kuko ngo izari zinanutse nta binure byari bisigaye, kandi amagufa yawe yari akeneye umusozi. Imana irabikora. Wakwakira igitangaza cy'Imana, wakwakira igitangaza cy'Imana, wakwakira igitangaza cy'Imana, wakire n'inzu y'umugisha. Imana irabikoze, Imana irabikoze, Imana irabikoze. Abakuroze bahari, Imana irabikoze. Abakuvugira mu byongororano bareba, Imana irabikoze. Ku mugaragaro izuba riri kuva, Imana irabikoze, Imana irabikoze, Imana irabikoze. Kandi bitarenze uku kwezi kwa gatatu, aya mashimwe ndabona amwe atangiye gufunguka, ndabona amashimwe atangiye gufunguka. Wajyaga uryama rimwe na rimwe ukarota umwuka waheze wapfuye. Imana ikuvanye muri izo nzozi kuko zari iz'abadayimoni. Imana irambwiye ngo uriho kandi uzabaho, ubuzima burakomeje, imibereho irakomeje, icyerekezo kiriho, iterambere rirahari. Oya, biriho, Imana irabikoze, irabiremye, kandi niyo ibisohoje nonaha, kuko ari Imana ivuga bikaba. Si umwana w'umuntu ngo yivuguruze, irabisohoje. Igeze mu rugo, igeze mu rugo irabikoze, igeze mu rugo irabikoze. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi, komera Imana amashyi, komera Imana yacu amashyi, komera Imana yacu amashyi, komera Imana yacu amashyi. Imana ivuga igasohoza ibyo yavuze, Imana isezeranye igasohoza. Komera Imana amashyi ariko, haleluya. Oya, nta nyanja zihari naho zahorera cyane nk'imisozi, Yesu abasha kuziturisha zigatuza, kuko n'itukura yayiciye mu inzira iracika ako kanya. Yesu wacu nashimwe cyane. Hari abantu baje hano bimeze nko kwiyahura, abandi baza hano bimeze nko kubura uko babigenza. Haleluya. Ariko Imana yambwiye ngo mbabwire ngo kugera hano kwanyu gusa, mutari mwavuga, mutari mwakora, Imana irabatabaye. Imana igutabaye mu bupangayi wari umazemo igihe, Imana ikuvanye ku musozi w'inzara wari umazeho ibihe, Imana ikuvanye ku musozi w'ubushomeri umazeho imyaka. Haleluya! Imana iragutabaye. Nabo baroze muhumure, nta murozi ugihari. Ibyatsi bakoresha si Imana yabiremye se? Hari icyo bakoze mu buhanga bwabo? Hari materiyeri abarozi bafite bakoze uretse guterateranya iby'Imana. Haleluya. Muhumure rero, nta burozi bugifite agaciro kuko Imana yadutabaye mu barozi. Haleluya. Mwakira ubutsinzi bw'Imana, dukomere Imana yacu amashyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mukomere Imana yacu amashyi. Imana ikuvanyeho urupfu, Imana ikutabaye. Niko wa muhungu we, vayo hano wowe, vayo weho wari umaze imyaka ngo zirenga zine, hajya ni zine ine, warumva ubwenge bwaratakaye, wumva rwose nta byo gukora, ntaho kujya. Ubu si Imana ntigukijije? Tera haleluya, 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 haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe. Imana igiye kukugira umukozi wayo wowe. Nabonaga bakuroga baguhora ubutunzi, ariko ubwo butunzi Imana yabukugabije sha, nabirabakugabiza kandi zagukubira. Yari amashitani bakoherezagaho bazajya barayohereza baruhira ubusa, bazajya barayohereza baruhira ubusa, bazajya barakuroga bahamanye n'imitima yawe. Imana ko yagutabaye, si yagutabaye rwose pe, bwite Imana yagutabaye rwose, yakure genda wicare, ni Imana yakugiriye neza cyane. Amen. Amen. Imana itugirire neza cyane. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka ahangaha mu gitabo cy'umuhanuzi Obadiya, gice cya mbere. Turasoma n'ubundi duhereye hara ku murongo waho wa mbere. Mutwe w'amagambo uravuga ngo Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Haleluya. Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Haleluya. Hari abagiye kuronga amakuba n'ibyago ku bwawe, kuko Imana yabonye amarira warize n'akarengane warenganye, noneho ngo Uwiteka yururuwe no guhana. Haleluya. Yururuwe no kugira ute? Burya baziritse imigisha yose uko bayirya, ahubwo barayikugomwe. Kuko babaye ibisambo rero bakakugomwa, bakakubuza kuryama nkusinzire, bakakubuza gutunga, bakakubuza gutera imbere. Imana ikwitegereje uzamutse ndabirambiwe, ikabona ubirambiwe, nayo yururutse ije guhana bafunze imigisha yawe ngo bayirekure. Nibamara kuyirekura uyakire, izina ryayo rihabwe iki? Icyubahiro. Haleluya. Imana yitegereje abicariye mariage yawe ngo ibone ko batayikoze, ije kubahana ngo bayirekure, uyakire uyikore mu izina rya Yesu. Kandi nabo nyuma yaho bazakizwa. Burya Edomu niyahanwe gusa, ahubwo imaze kuba inkuru y'Imana nayo ubwayo yari kize gute, yarihannye. Imana itugirire neza cyane. Mureka mvuga Imana itabara ikarengera. Haleluya. Mureka mvuga Imana y'abapangayi ijya ibaremera n'iyo byanze, ikagira uko ibigenza bakishyura. Ba Bayeri nabo bakavuga ati Imana ishimwe. Haleluya. Mureke mbabwire Imana itanga urubyaro. Haleluya, rukaboneka. Imana itugirire neza cyane. Mureke mbabwire Imana ikiza abarwayi bamaze kubisasira imyaka n'imyaka, ariko Yesu yavuga rimwe gusa ngo burwayi buhunge, abarwayi bahaguruke bashime Imana bavuga gukira kwa bavuze amen. Ariko haleluya, ibintu Imana yakoze nibyo bikomeye kurusha ibyo abantu batuvuzeho. Imana iri kumbwira nawe ngo uzabyara amahoro, kandi kuba bidatinze ni ukuri. Imana iguhaye umwana w'umugisha. Pash, wajyaga ubona hari umwuka uza kukureba ngo akwice anyuze ku, wajyaga uryama ukabona wazazamye byanze, ndetse rimwe ukabona rwose iyi nda itazagusiga amahoro, ariko usigaye mu izina rya Yesu. Usigaye amahoro mu izina rya Yesu. Kabiri, sha ubyaye nk'abaheburayo, bya bindi ngo birirwa kunda ngo iminsi ngo ibyumweru ngo amezi, oya, ubyaye nk'abaheburayo. Ubyaye nk'abaheburayo. Kandi humura vuba bidatinze, Satani n'ingabo ze bakozwe n'isoni. Ntugire ubwoba, Imana irakubohoye. Kuri iyi ndi Imana irakubohoye. Mu rugo rwawe Imana irakubohoye. Yewe n'ibyo kurya byabuze Imana irakubohoye. N'utubonetse inzoka yo kuturya yari ntaye, Imana irakinguye. Imana iguhaye umugisha. Nukuri Imana iguhaye umugisha kubw'uyu munsi. Humura, uzabyara, uzabyara neza kandi uzaheka mu izina rya Yesu. Niko Imana imbwiye. Ntabwo uzaguma ku ntebe y'igisuzuguro kuko yamaze guhirikwa mu izina rya Yesu. Imana igutabaye tuyikomere amashyi. Imana ikoze ibitangaza reka tuyikomere amashyi Imana yacu, kuko ari Imana ishoboye ibirimo n'ibitangaza. Haleluya. Reka Tugaruke dusome, twumve uyu muzingo w'ibikwiriye Imana yatugeneye kuri uyu munsi. Haleluya. Imana izahana Edomu ibahoye kurenganya Isiraheli. Imana itugirire neza cyane. Abantu bavuzweho n'Imana, ntago muzafatwaho ijambo n'abantu, kandi ntago muzabaho ku mugongo wabo, kuko turi ku mugongo w'amasezerano w'Iyera. Haleluya. Babyemere babyange, twavuganye nayo badahari, idusezeranya badahari, naho twakoreye ibyaha batureba, twihannye badahari. Ni nayo mpamvu Imana igiye kudusubiza ku manwa nyaruhanga ryaremye ryagize gute. Imana itugirire neza cyane. Ibi nibyo Obadiya yeretswe. Haleluya. Ibi ngibi nibyo Imana yaje kunyereka. Haleluya. Kuri uyu musozi ndabirambiwe. Uburyo wari urambiwe guhera muri nzaguha mariage, ukarindira umwaka ugashira, none ukabona uraje n'undi nawe apayinga. None se Imana irabeshya? Ntabwo ijya ibeshya. Imana iyo isezeranyije inarasohoza. Ntabwo ari igisambo ngo yimane imigisha. Ibyo yavuze ubwayo no kubikora yabikoze, yabisohoje mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibi nibyo Uwiteka Imana ivuga kuri Edomu. Haleluya. Ibi nibyo Imana igiye kuvuga ku banzi bawe. Ibi nibyo Imana igiye kuvuga ku barozi. Ibi nibyo Imana igiye kuvuga ku bicantege. Ibi nibyo Imana igiye kuvuga mu rugamba wari uri kurwana. Ibi nibyo Imana igiye kuvuga mu cyerekezo cyari imbere zawe. Wabuze amahitamo, ese nsubira inyuma nkomeze mbivemo? No guhakana byakunaniye. Haleluya. Ariko ngibi ibyo Uwiteka agiye kuvuga kuri Edomu. Haleluya, haleluya. Ni ngibi twumvise ubutumwa buvuye ku Uwiteka, kandi intumwa yatumwe mu mahanga ati: nimuhaguruke kandi natwe duhaguruke dutere ubwo bwoko ndetse no mu yandi mahanga. Nakugize ishyanga rito, urahinyurwa cyane. Ubwibone bw'umutima wawe bwaragushutse, weho utuye mu bisate by'urutare, ukaba mu buturo bwo hejuru cyane, ukibwira mu mutima wawe uti: ninde wamanura akangeza hasi? Naho watumbagira hejuru nk'igisiga icyari cyawe, ukacyarika hagati y'inyenyeri, aho naho nzahakumanura ugwe hasi, niko Uwiteka avuga. Haleluya. Imana itugirire neza cyane. Imana yampaye ijambo rihumuriza kandi riri mu butumwa bwa babiri. Ubutumwa bwanyu mwe mwatumwe kugenda kubabarira. Muri kumva message imwe gusa, ibyaha byanyu mwabibabariwe, ariko ubutumwa Imana ibahaye, wowe uri kunyumva, wowe urimo kumbona uyu mwanya, uyu munsi, genda ubabarire abari abanzi bose, genda ubabarire abakurwanya bose, abakuvuga ureba, abakuvuga udahari, abakugambaniye ku mugaragaro n'ababikoze mu ibanga. Genda ubabarire abahoze ari abanzi. Abo ba Edomu bahuye n'ibibazo, abo ba Edomu bahuye n'akaga gakomeye, kuko Uwiteka yarakaye ku bwabo. Imana yambwira ngo uyu munsi kubohereje imigisha yawe, kandi imaze kuyibohoza irayihaye. Tahana imigisha y'Imana. Bariya bantu bigize ibyigenge, ibyigomeke, bitwaje ubutunzi, amafaranga, akazi n'ibyubahiro n'ibindi, kuko bakurusha urubyaro, cyangwa babyaye ukaba utarabyara, naho yaba ari ibihanganga ari n'ibikire bikomeye. Imana yambwiye ngo naho byakwishyira hejuru cyane nko mu kirere, ngo byarangiza. Byarangiza ngo bikamera nk'ibisiga, ngo bikarika ibyari byabyo hagati y'inyenyeri n'ijuru, ngo aho ngaho Uwiteka abasha kuhagera. Yamara kuhagera bagahanandura, yamara guhanandura akarema, yamara kurema agasobanura, yamara gusobanura akagushyikiriza ibyawe ukabitahana mu izina rya Yesu. Haleluya. Kuroga barabizi, kubeshya barabizi, guteranya barabizi, ariko aho bageza Imana ibasha kuhagera ikanaharenga. Haleluya. Imana ivuguruje imigambi y'abanzi bawe, wazamuriye Imana icyubahiro. Yo, Imana iguhaye umugisha rwose, kuko ihananduye ibyari byaragiye kwarika hagati y'ikirere n'inyenyeri, aho bari barazirikiye amasezerano yawe n'imigisha yawe, aho bari barahambiriye urubyaro rwawe, aho bari barahambiriye ubwenge, aho bari barahambiriye iterambere, aho bari barazirikiye imibereho yawe myiza, aho bari barasubirije inyuma amasezerano yawe, aho bari baribeshe ko bagakeye, Yesu yahageze araharenga ngo arangije ahanandure. Haleluya. Ibyo byose barangiza kubire hasi mu izina rye rikomeye rifite imbaraga, kuko bivuzwe n'Uwiteka Umwami Imana wa Isiraheli. Haleluya. Umunsi ngo aguhorere, hakira guhorerwa n'Imana. Haleluya. Hakira guhorerwa n'Imana, hakira kugirirwa neza nayo, hakira gutabarwa. Amen, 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 amen. Haleluya. Imana ishimwe cyane, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro, Imana yacu ishyirwe hejuru, Imana yacu ni umukozi, Imana yacu irahambaye rwose, kandi Imana yacu ifite imbaraga, Imana ifite kugira neza, Imana ni umukozi w'umuhanga, Imana irahambaye. Ngo ibyo Imana ikora biradutangaza, ngo nta n'uwamenya uko biri nuko bingana, nta wabasha kubimenya, nta wabasha kubisobanura, kuko ijambo Imana yivugiye ubwayo nyine, yivugiye ubwayo ngo igiririnda, ikaririnda igihe, ikaririnda ibihe. Yo, haleluya. Zamurira Imana yacu icyubahiro, zamurira Imana yacu icyubahiro, zamurira Imana yacu icyubahiro, kuko ariyo ivuga ikintu ikakirema, yamara kukirema ikagikomeza. Zamurira Imana yacu icyubahiro. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo nta terambere rikubereye, nta mibereho myiza ikubereye, ahubwo waba isandugu, waba nk'ikibuga cy'umupira, waba nk'utubero k'abadayimoni wagize amakoma, ariko kuzahuye. Imana irakuzahuye, kandi kuzahuye mu gihe cya nyacyo. Imana iguhaye agaciro kuko ikuvaho igisuzuguriro wari warashyizweho n'abanyamahanga. Imana itabeshya buri gitanga n'ibimenyetso. Wewe bari warambitswe maske, ubundi warabuze icyo bita amahitamo, ndakubeshyeye, ariko Imana iragutabaye. Imana irambwiye ngo vuba bidatinze ugiye kubona ko wazamutse umusozi. Uyu munsi ngo ntuzibagirana ku buzima bwawe. Subira muri aya magambo uvuga: Mwami Yesu, njyewe ndi imbere zawe, ndi umuja wawe, ndananiwe, nari nguhungiyeho, nkugiriyeho umugisha nanjye. Kuri uyu mugisha, kuri uyu munsi ndagushimiye, ngushimiye umugisha wawe umpaye, ngushimiye uburyo untabaye, ngushimiye uburyo unkuye mu icumbi ry'abazimu, nkuzamura icyubahiro ko wampaye umugisha rwose, nanjye ndakunezerewe ku bwa none. Amen. Mana, umuja wawe ndakunezerewe, ngo umuhe umugisha wawe rwose nk'uko ubimusezeranije kandi ukabimuhaye. Uhereye none iyi migisha y'amajya n'amaza aba ari kwigimuzaho, ayihorane mu izina rya Amen. Wazamuriye Imana yacu icyubahiro. Ngo naho ngo cyajya mu kirere ngo kikamera nk'igisiga kikarika hagati y'inyenyeri n'ikirere, ngo Uwiteka afite imbaraga zo guhanandura. Haleluya! Ngo yamara guhanandura ikakugirira neza. Ibyo ntibitaba amashuri, ni ukuri kuba warize ufite maîtrise cyangwa se nta na aze rugira, ibyo ngibyo ntibireba Imana. Icy'ingenzi ni uko ari isezerano ryawe risohoye ku buzima bwawe. Haleluya! Kuba utunze cyangwa udatunze, ibyo ntacyo bitwaye. Matayo 6:33. Ariko mubanze mushake ubwami bw'Imana. Haleluya! Ubwami bw'Imana ngo no gukiranuka kwayo, nawe ibindi byose tuzabibona mu nyongera. Imana itugirire neza. Haleluya! Nanjye nazamutse uyu musozi witiriwe izina ryawe ngo mpure nawe tuvugane. Mana, nakubonye nkubona umbabarira ibyaha byanjye, nkubona umpereza imbaraga, nkubona uhumuriza umutima wanjye, ingura amasezerano yanjye, nkubona umpereza umugisha, nkubona utarura imigisha yanjye yari yaranyazwe, nkubona uyimpaye ndayitanye. Uyu munsi ntahanye akazi, ntahanye urugo rukomeye rwose, rudasaba amazi cyangwa umunyu, rudasaba amavuta cyangwa umuriro, no mu rukundo rwawe. Nanjye ndagushimiye Mana, ibiko mbigabanye, kandi n'ubwenge bwanjye bwari bwaragize ikibazo, n'icyangiro nari narasizwe n'imyuka mibi, masque za force satanique. Cyubahiro ni icyawe Mana, wewe umpaye umugisha kuri uyu musozi. Haleluya, haleluya! Weho wazanye nanjye, weho wagendanye nanjye. Cyubahiro ni icyawe Mana, kungaruriye ubwenge bwanjye. Cyubahiro ni icyawe Mana, weho ungaruriye igikundiro cyanjye Satani yari yaranyaze. Mana, urakoze, ndagushimye kumugisha umpaye, hatari uwo mpawe n'abana, ahubwo ari unkinguriwe nawe. Nanjye ndabyizeye rwose kandi ndabitahanye. Urakoze ku cyizere umugiriye ukavugana nawe kuri uyu munsi. Ntabwo igibeshya, iyi sezeranye irasohoza, ntabwo igibeshya. Uyu waje gusaba ubufasha, mwewe muri gusaba akazi. Nose ubu bufasha uri gusaba tuganire. Yaje kugwa imbere y'Imana mezi 5. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Yesu arashoboye, ntabwo ashoboye. Ufite n'uburwayi, bagure muri byose mu izina ryawe rikomeye. Mana, ufungura akazi k'umugisha kuri we no ku mugabo we. Uyu nawe umufungurira akazi k'umugisha ku mibereho ye. Wagure imbago z'umuja wawe. Zepelento de seselevo ankeriebo. Nibyo, umuhe no gushyira hamwe n'umugabo we, uvana indwara zidasobanutse ku buzima bwe. Gukira kwawe gutahe kuri we, imigisha yawe imujye imbere, kuko uri umwami w'amahoro. Imbabazi n'imbaraga ze bimujye imbere, kandi kubaho no kugirirwa neza nawe bimuganzeho. Bose imigisha y'amajya n'amaza itindane nabo wawe ubudasubirayo. Amen.